Yesa shimwe. Telefone zaguteye ubwoko nari nyinshi. Ndashimira Imana cyane yuko yatugiriye ubuntu uyu munsi tukaba twabashije kuboneka kubera yuko Zaburi ya 139 reka tuyisome. Zaburi ya 139 murongo tuhere ku murongo wa 15 dukomeze hasi aravuga ngo igikanka cyanjye ntiwagihishwe ubwo narimwaga mu rwihisho ubwo naremeshwaga ubwenge mu byo hasi y'isi nkiri urusoro amaso yawe yarandebaga mu gitabo cyawe handitse iminsi yanjye yose yategetswe itarabaho n'umwe amen ngo mu gitabo cyawe handitsweho handitswemo iminsi yanjye yose yategetswe itarabaho n'umwe na mbere y'ukubaho iminsi yawe yo kubaho Imana yarayitegetse amen nyine turi mu isi ivuga yuko hari nabizera yuko iyo umuntu apfuye wenda abari uburiganya bw'umwanzi cyangwa se bakumvanye n'impanuka zibaye ariko umuntu wakijijwe ndetse wumvise neza iby'izaburi nyine hari ikintu gikomeye dukwiye kurebamo hano nuko iminsi yacu yo kubaho ni Imana yayigennye uko ingana ariko nanone no mu gihe tugize umunsi umwe tubaho dukwiye guba dufite ishimwe ku Mana yuko n'uwo yawutegetse ko tuzawubaho amen nanone turashima n'Imana yuko nyine tugiye no kumva ijambo ryayo reka dusome Yohana wa mbere niho tumaze iminsi twiga na bagenzi banjye badufashije Yohana wa mbere ntabwo ari Yohana wa mbere ni urwandiko rwa mbere rwa Yohana mu gice cya kabiri umurongo turasoma umurongo wa guhera ku murongo wa 12 dusoreze ku murongo wa 17 ariko by'umwihariko turaza kwiga mirongo itatu gusa mwami nabishima reka dusome Yohana wa urwandiko rwa mbere rwanditswe na Yohana igice cya kabiri umurongo wa 12 turageza ku murongo wa 17 haravuga ngo ndabandikiye bana bato kuko ibyaha byanyu mwabibariwe ku bw'izina rye namwe base ndabandikiye kuko mwamenye uwahereye mbere na mbere ndabandikiye basore kuko mwanesheje umubi ndabandikiye bana bato kuko mwamenye data wa twese ndabandikiye base kuko mwamenye uwahozeho mbere na mbere ndabandikiye basore kuko mufite imbaraga kandi ijambo ry'Imana ikaguma muri mwe mukaba mwaranesheje wa mubi ntimugakunda iby'isi cyangwa ibiri mu isi ubu umuntu nakunda iby'isi ukunda data wa twese ni kuba kuri muri we kuko ikiri mu isi cyose ari irari ry'umubiri n'irari ry'amaso cyangwa kwibona ku by'ubugingo byaturuka ku Mana data wa twese ahubwo bituruka mu isi kandi isi irashira no kwifuza kwayo ariko ukora iby'Imana ishaka azahora iteka ryose amen amen bagenzi banjye baradufashije nyine kwiga mu bice bibanza ariko ndaza kugira nyuremo nihuta kugira ngo abantu batabashije gukurikirana inyigisho zabanje babumve mu by'ukuri aho tugeze nibiki Yohana yavugaga amen uyu Yohana turi kuvuga hano ni Yohana intumwa ni umwe mu bigishwa ba Kristo babanye nawe ariko kubera ko tubona na Paulo ari intumwa ariko Paulo ntabwo yigize abana na Kristo mu gihe Kristo yari ari gukora umurimo we mu isi tubona ndetse na Matiyasi nawe ari intumwa ariko ntabwo yigize abana na Kristo nk'intumwa muri icyo gihe nubwo mu bintu byashingiye bajya kumutora nk'intumwa harimo nuko yabanye na Kristo kuva kera hose amen tukabona rero hano ni intumwa itwa Yohana binavugwa yuko yari umwe mu bigishwa ba Kristo wari mutoya mu bandi bose ndetse tubona uyu Yohana hari n'ikindi kiyongerwa amakuru duhabwa mu byanditswe byera yuko na Yesu ubwe yamukundaga cyane ndetse tubona Yesu muri bano bigishwa be 12 yaragiraga igihe kimwe na kimwe akunda kuba ari kumwe na muri abo 12 n'abandi batatu muri abo batatu tubona buri gihe Yohana yabagarimo Yohana Petero numva ari na Yakobo tukabona
Yohana uyu Yohana turi kuvuga hano ni Yohana nawe mu isezerano rishya uri mu banditsi bitabo byinshi bigize isezerano rishya nkuko tubona na Paul ari nawe wanditse ibitabo byinshi mu isezerano rishya ariko tubona na Yohana nawe ari mu banditsi ibitabo byinshi bigize isezerano rishya tubona Yohana bwa mbere yandika ubutumwa bwiza cyangwa se ivanjili ya Yohana cyangwa se the gospel according to John nkuko tubona n'izindi gospel cyangwa se inkuru nziza zanditswe n'abandi bagabo harimo Mariko harimo Matayo harimo Naruka muri abo bose banditse izo nzandiko z'ubutumwa bwiza twita ngo ubutumwa bwiza tubona nyine harimo intumwa Yohana ari mu banditse ariko tukabona we yandika by'umwihariko yivugira kuri Kristo uburyo ari Imana ndetse muri we akaba arimo n'ubugingo ariko akibanda cyane mu kuvuga ibihamya ubwe nyirabyo Yesu Kristo yivugiye yihamiriza ko ari Imana. Amen. Mu gihe abandi bibanda cyane kuvuga yego ibyo Kristo yavuze bihamya ko ari Imana ariko cyane cyane bibanda no ku bimenyetso n'ibitangaza bihamya ko Kristo ari Imana. Yohana yo tubona mu myandikire ye yaribanze cyane mu kwandika we nyirabwo Yesu Kristo nyirubugingo cyangwa se we Kristo nk'Imana ibyo yagiye yihamiriza ubwe yuko ari Imana. Amen. Ibyo byose byandika kugira ngo ubyumva amenye ko uyu Yesu kuko ababwira bari basanzwe bazi n'inkuru za Yesu yuko uwo Yesu basanzwe bazi w'i Nazareti burya bwose ari we Mesiya yewe umwana w'Imana kandi muri we akaba ariho harimo ubugingo kumwizera wese azabona ubugingo. Amen. Nyine ibintu birakomeye cyane kubera yuko byari ibintu byagirwagaho impaka cyane mu gihe cye by'umwihariko. Tubona rero Yohana yandika ubu butumwa bwiza buhamya nyine ibyo Kristo yihamirije ubwe ko ari Imana kandi ari we mutanga bugingo kandi umwizera wese aricyo gisabwa gusa kugira ngo ahabwe ubugingo. Nyine Kristo yakomeje guhamya yuko igisabwa gusa kugira ngo umuntu ahabwe ubugingo ni uko yizera. Amen. Tubona nanone Yohana yongera kwandika izindi nzandiko eshatu zikurikirana ariyo tuvuga ngo ni Yohana wa mbere, Yohana wa kabiri na Yohana wa gatatu. Ariko si ukuvuga ngo ni Yohana ni ba Yohana, hari umunyeshuri mwigeze kumbaza ari Rwamagana ngo ese habaho ba Yohana bangahe, ariko mu by'ukuri uwanditse ubutumwa bwiza naha turi gusoma ndetse n'ibyahishuwe ni umuntu umwe ari we Yohana intumwa. Amen. Tubona rero ahangaha by'umwihariko muri gospel nyine nkuko yamaze kubivuga we akomeza we nyine impamvu tuvuga ngo ni ivanjili nuvuga ngo niwe wazanditse izi nzandiko ariko impamvu runo rwandiko rwo rwashyizwe muri gospel cyangwa se mu ivanjili nuko ivanjili umwihariko wazo nuko ni ukwandika ubuzima bwa Yesu. Nuvuga ngo ibyo Yesu yavuze urabyandika uko biri, ibyo yakoze urabyandika uko biri. Noneho hari n'izindi nzandiko yanditse arizo zizwi turi kwiga, noneho yandikaga atanga impuguro kuri ubu buzima bwa Gikristo. Noneho Yohana yobowe n'umwuka wera ari gutanga impuguro kuri ubu buzima bwa Yesu Kristo, ntabwo ari kwandika wenda biography. Murabyumva bamwe nanditse ubuzima bw'umuntu runaka, ngiye kwandika ku buzima bw'umuntu runaka, bitandukanye nuko nakandika mvuga ibitekerezo byanjye kuri ubwo buzima bw'uwo muntu. Ibyo bintu biratandukanye. Nanditse wenda ku rugero nanditse kuri service yavukiye angahe, yakoze ibingibi, yavuze ibingibi. Aha ndavuze ngo nkurikije uko twabonye na service, navuga yuko service yabaye gutya na gutya. Urumva izo nzandiko ebyiri zaba zitandukanye. Urumva ngo tuvuze gospel biriya bitabo bine nuba ngo bandikaga bavuga ubuzima bwa Yesu gusa ndetse n'ibyo yavuze batongeye ikintu kimwe batagabanyijeho n'ikindi. Hanyuma tukabona yewe ni ivanjili ya Mariko yanditse, Mariko yayanditse ari ku birenge bya Petero. Petero ari aho ngaho ari kumufasha kuyandika. Ariko tubona nanone Petero yandika izindi nzandiko nkuko tunazo turi kuziga ku munsi wo ku cyumweru tuzifashijwe na mwene Data Josiah. Hanyuma hano turabona noneho Yohana arimo arandika noneho abwira abizera muri gospel yabanje kwerekana ubugingo buhoraho bwari bwo ni Yesu Kristo binyuze kumwizera. Hanyuma wamaze kwizera wese abahawe ubugingo buhoraho ahindutse n'umwana w'Imana nkuko tubona muri Yohana wa mbere igice cya mbere, ubutumwa bwiza kubwanditswe na Yohana igice cya mbere umurongo wa 12 havuga ariko uwizera umwana w'Imana ari ufite ubugingo buhoraho ari nawe ubu umwana w'Imana, uwizera ni ubu umwana w'Imana. Hanyuma yandika izi nzandiko none ari kwerekana ngo abo bamaze guhinduka abana b'Imana
bamaze kugirana isano n'Imana by'uko ari abana n'Imana ikababera se ni gute none babayo kubera yuko hari hari n'inyigisho z'ibinyoma zihakana nyine uko kuri kuko abana b'Imana babayo arangije abandikira kugira ngo hoya dore uko abana b'Imana babayo ntimuyobywe aba ukora ibi ngibi uwo ngo ntagara umwana w'Imana ukora ibyaha ntagara umwana w'Imana udakundana ntagara umwana w'Imana uko aba bose babyawe n'Imana bimize mu kwizera Yesu Kristo bagahabwa ubu bugingo dore ubuzima babayo yandi kugwa mbere n'urwa kabiri n'urwa gatatu hanyuma yandika n'urwa nyuma ariko urwa gatanu utangwa n'ibyayishuwe none ari kwerekana none Imana mu buyobozi bwayo cyangwa se Imana mu guca imanza kwayo ndetse n'ibyo izakora kuherezo yerekana yuko nguwo ubugingo buhoraho nguko umuntu ajyana isano n'Imana akagira ubugingo buhoraho nguwo ubuzima bw'abana b'Imana agasoza yerekana no y'Imana yamuhishuriye byiherezo by'ubuzima Kristo yatuzaniye bwo kwiyunga n'Imana amen ndetse n'ikimana izakorera abizera ndetse n'ikimana izakorera abatizera kubyo tubona nyine no mu byayishuwe akomeza no kwandikira amwe mu matorero ayabwira uburyo bizeye uburyo bakomeje gukumvira Imana ariko akagira bimwe bagaya akababwira n'iherezo ryabyo mu gihe batabasha kubihindura nyine tukabona rero ari kwerekana Imana cyangwa Yesu Kristo no mu butware bwe icyo asaba ndetse n'icyo azakora ku iherezo ubwo azahishurwa aje kwima ingoma ye y'iteka ryose amen tujye turebye cyane cyane muri izi leta cyangwa se muri izi nzandiko yanditse hagati y'ubutumwa bwiza ndetse n'ibyahishuwe tubona mu byukuri atwereka mu byukuri ubuzima bwa Gikristo ni ubuhe mu byukuri umukristo abayeho gute mu byukuri ni gute abana b'Imana babaho amen yandikira abantu azi neza yuko bazi neza icyo gukizwa icyo ari cyo nubwo ntago ari kwandikira abantu bagifite kwibaza ngo ese kwitwara neza gukora ibi ngibi ese nibyo bimpesha kwiyunga n'Imana cyangwa se nibyo bimpesha ubugingo buhoraho ahubwo ari kwandikira abantu bamaze gusobanukirwa neza yuko kubwabo ari abanyabyaha batabasha gutungana ku kigero Imana isaba nibyo bakiranukaho byose meze nk'ubushwambagara bwuzi ibizinga mbere y'Imana kandi bazi neza yuko n'umuntu ubayeho ubuzima bwo kurwanya Imana uwo ngo nawe bitazamuha gucika urubanza rw'Imana rumutegereje bagasobanukirwa ko nta bundi buhungiro bafite usibye ubuhungiro bubonerwa mu mana gusa ubwo buhungiro bubonerwa mu mana Imana yabutanze muri Kristo Yesu ubwo yamugiraga ihaniro ry'ibyaha byabo cyangwa se byacu kuko ariho honyine gusa Imana ibasha kwiyungira n'abari mu isi kuko Kristo wenyine niwe wujuje ibisabwa kugira ngo Imana ibashe kubabarira umunyabyaha hakeneye gutungana kuzuye nk'uko Imana umuntu ntabasha kugeraho Kristo abasha kugeraho hakenewe ihaniro ry'ibyaha kandi Imana kuko yera kandi ihoraho igomba guhana umunyabyaha n'icyaha kimwe igomba kukimuhanira kandi ubwo izakimuhanira n'imi Imana igomba kugihana ikaba Imana ari ihoraho nicyo gihano kigomba guhoraho bityo umunyabyaha agomba guhanwa by'iteka rero Kristo wenyine niwe wabashije kunywa igihano cy'Imana by'iteka bityo umwizera wese nibwo abasha kubabarirwa no gukurwaho igihano cy'iteka akaba akuweho urubanza rw'Imana akaba anambitswe no gutungana Imana imusaba ariko kwa Yesu Kristo abazweho bityo umuntu akabasha kugirana isano n'Imana amen rero nta handi bibonerwa se keretse muri Kristo Yesu gusa n'abantu bazi uko kuri yuko ibyo bintu ntago bisaba amafaranga ntago bisaba icyo ari cyo cyose cyaturuka muri wowe cyangwa icyo ari cyo cyose waba uri cyo ahubwo bisaba gusa guca bugufi ukihana ukizera igitambo cya Yesu Kristo ko ari cyo cyonyine gihagije kugira ngo kikunge n'Imana ubwo nibwo butumwa bwiza amen aba bantu rero nibari kwandikira ababwira ngo mwiyunze n'Imana ariko uwiyunze n'Imana abagiranye isano n'Imana rimwinjiza mu kintu cyitwa ubusabane n'Imana ubwo busabane n'Imana rero ntago wavuga yuko ufitanye isano n'Imana ntuba ufitanye ubusabane n'Imana uvuge yuko waba ufitanye isano n'Imana ndagira ngo ibintu mubyumve reka mbikoreshe amagambo yoroshye kugira ngo twihute ariko nanone akomeye biroroshye cyane yuko nagirana ubusabane n'umuntu utafitanye isano si bishoboka tudafitanye isano rwose ariko ntabwo kuba dufitanye isano ryinshi n'uwo muntu cyane ko ubusabane bwinshi bihita bishyiraho isano turi kujyana
ariko isano byanze bikunze yugiranye isano n'umuntu bita bishyiraho n'ubusabane. Amen. No kuvuga ngo niba papa wanjye mwisi ndise nako ndi umwana we iyo ni isano dufitanye. Iyo sano rero rishyiraho n'ubusabane. No kuvuga ngo ndamutse mvuze yuko mfitanye isano nawe ariko nkaba ndafitanye ubusabane nawe nabyo byaba ari ikibazo nubwo nabyo bishoboka. Ariko iyo tugeze muri Christianity muri ubu buzima bwo kwizera honye n'Imana icakara ngo bidashoboka. Ruvuga ngo uw'Imana wese yahaye kugirana isano nayo yamuhaye no kugirana ubusabane nayo. Amen. Kandi yabimuhaye kugirana ubusabane nayo umunsi Imana imuha isano nayo. Isano mugira ngo muri kubyumva n'ubusabane. Ruvuga ngo umuntu wese utarakizwa nta sano afitanye n'Imana. Niyo mpamvu tuvuga ngo Imana ni se, ariko ni se wabizera gusa. Ni data wa twese ariko se wabizera gusa. Kuko kugira ngo ugirane isano n'Imana nuko nyine wihana ibyaha byawe ukizera Yesu Kristo ko ari we wenyine ubasha gukunga n'Imana. Wizera uwo nguwo wenyine niwe ufite ubugingo buhoraho. Niwe witwa umwana w'Imana. Uwo witwa umwana w'Imana aba yinjiye mu busabane n'Imana. Ubwo busabane n'Imana rero ni ukubaho ugenda urushaho gusa na se n'Imana nyine ariyo se. Rero uramutse uvuze yuko ufitanye ubusabane n'Imana nako uramutse uvuze ko ufitanye isano n'Imana ariko ukaba udafitanye ubusabane n'Imana, Bibiliya ivuga ngo uri umubeshyi. Ibyo ntabwo bibaho, kuko abo Imana yahaye kugirana isano yabahaye no kugirana ubusabane nayo. Amen. Rero ni ikintu kiri hamwe dukwiriye kwireberaho ndetse no kwisuzumaho natwe abiyakijijwe tureba ngo ese mu by'ukuri ko mvuga ko mfitanye isano n'Imana mu by'ukuri uko mbayeho bigaragaza ko mfitanye ubusabane nayo, kuko nyine ibintu bigendana. Ufitanye isano n'Imana afitanye ubusabane nayo. Ntibibaho ko wagirana isano n'Imana ntugirane ubusabane n'Imana. Niba rero uvuga ko ufitanye isano n'Imana ukaba utagirana ubusabane n'Imana birakomeye cyane. Maybe ntabwo ugize kugirana isano n'Imana cyangwa se uri umwana w'Imana ugize mu kaga gakomeye cyane ukwiye kugarukira data kugira ngo mukomeze mugirane ubusabane n'Imana. Kubera iki kino kintu gikomeye hari nyine dukunda kubivuga bavuga ngo nyine mu by'ukuri umwana w'Imana agirana ubusabane n'Imana. Nyine hari ikintu tujya twibagirwa nuko Imana nyine mu kudukiza yaduhaye n'umutima mushya icyo twita nyine kuvuka ubwa kabiri. Nyine icyo kintu kirakomeye ku buryo si ukuba twarababariye ibyaha gusa, si ukuba twarababariye ibyaha byacu byose byahise n'ibyakanye n'ibyahazaza, si ukuba twariyunze n'Imana gusa, ahubwo twahawe n'umutima mushya utangira gukunda iby'Imana. Bityo Imana irabizi neza ko abo yahaye gukizwa, irabizi ntabwo wayibeshya, irabizi ko abo yahaye gukizwa yabahaye n'umutima utajya ubemerera yuko bamara igihe kinini mu buzima bwo kutagira n'ubusabane nayo ngo bagire amahoro. Bityo rero kimwe mu biranga ubwo buzima bw'abakijijwe ni uko iyo batagiranye ubusabane n'Imana babura amahoro ubwabo, ibyo ubwabyo bikabasunikira kuza ku Mana. So biramutse bibayeho ko wabaho mu buzima bwo kutagira n'ubusabane n'Imana ukumva nta kibazo, icyo kintu ni igihamya cy'uko mu b'Imana yahaye kugirana isano nayo wowe utarimo. Amen. Nyine birakomeye gutyo kandi Imana ibishimirwe ko ari uko yabigenye. Nyine ikintu gikomeye ni uko turaza kubibona twihuta mu gice cya mbere abatangiye avuga pere ku murongo wa mbere kujya ku wa gatatu igice cya mbere abanza kuvuga mu by'ukuri ibitwizera yari yaravuze no muri gospel ni nyine bifitiriye shingiro. Nawe ubwe abanza kwiheraho yuvuga yuko ibyo ngibyo ubwo bugingo buhoraho yavuze mu gice cya mbere muri gospel mu rwandiko rwa mbere yuko Kristo ariwe bugingo buhoraho. Ubwo bugingo rero twarabubonye, twabukozeho, yewe twaranabwumvishe n'amatwi yacu, nibwo bugingo buhoraho tubabwira. Yewe anatangira avuga ngo bugingo bwanahozeho na mbere yuko tugira ute tunabaho. Birakomeye cyane ibyo bintu, ari kwerekana ibihamya nyakuri yuko ibyo twizera ari ukuri. Amen. Ndetse agira ngo anerekane yuko si ubugingo buri mu mwuka nk'ikintu cy'umwuka kiri aho ngaho, ahubwo ni ubugingo bunafatika kuko twarabubonye turabubona. Kuko nyine hariho n'inyigisho ngira ngo twarabyize turi kwiga nyine church history yuko nyine bavuga yuko ibintu bifatika atari ibintu nyine biriho byejejwe, nyine ibintu by'umwuka ari byo birihori. Nyine bigasa nkaho nyine hari n'ibintu byinshi bagiye kwirengagiza ko ari ibyaha kubera yuko ngo ari ibintu bifatika. Rero tukabona rero ahera kubanza kwerekana yuko ubugingo bwahozeho natwe twarabubonye burafatika. Amen. Arangije akavuga ngo twamaze kwinjira natwe mu isano n'ubwo bugingo, namwe turabahamagarira kugira ngo mwinjire muri iyo sano n'ubwo bugingo.
ariko si cyo gusa ahubwo turabahamagara kugira ngo mujye no mu busabane nabwo amen ejo abo twatuye kwigana kuri Yohani igice 17 tubona Yesu avuga ngo ubu nibwo bugingo buhoraho ko wakumenya ko ari we mana n'uwatumye Yesu Kristo mu byo kuri Kristo avuga ubugingo buhoraho atari mu buryo bw'uko ari ubugingo buhabwa umuntu cyangwa ubugingo bufitwe n'umuntu nkuko tubona no mu bindi no mu zindi nzandiko ndetse no mu zindi verse bavuga ubugingo buhoraho ubugingo buhora ngo Imana yakunze bari mwisi cyane cyatumye umwana w'ikinege kugira ngo mwizera wese atari mbuga ahubwo ahabwe n'ubugingo ahabwe ubugingo buhora n'ubugingo uhabwa ahandi tukabona bavuga ngo ufite umwana n'ufite ubugingo udafite umwana nta bugingo afite urabona ko n'ubugingo buhabwa umuntu wizeye cyangwa se n'ubugingo umuntu wizeye abamo uko baravuga ngo turi muri Kristo Yesu abakijwe turi muri Kristo Yesu kandi Kristo ni ubugingo urabona n'ubugingo turimo ariko nanone nabwo dufite ubugingo ariko nanone tuburimo nuko wafata eponge ukayishyira mu mazi eponge ijyamo amazi ariko nayo eponge iri mu mazi amen nyine ni ibintu bitatandukanye gutyo ariko Yesu aratubwira ngo ubu nibwo bugingo uhoraho abuvuga nko mu buryo nono butandukanye nuko aho ngaho mbuvuze wavuga nono ngo ubugingo buhoraho abuvuga mu ishusho yo kuvuga ngo ni the way of life uburyo bwo kubaho ubu nibwo bugingo buhora kuba kumenya ko ari we mana bakamenya n'uwatumye ari Yesu Kristo mu yandi magambo kuvuga ko ufite ubugingo bivuze yuko ubayeho muri ubwo buryo bwo kumenya Imana no kumenya umwana wayo bivuga ngo niba utamenye umwana nk'uko ise yamuhamije ntunamenye se nk'uko umwana yamuhamije ubwo ntabwo uri mu bugingo uko abo yahaye ubugingo yabahaye kuba ubwo buzima the way of life nyine avuga ubugingo buhoraho nyine iyo tuvuze ubugingo buhoraho tutatwumva ejo hazaza nimara gupfa nzabana n'Imana by'iteka ariko Kristo avuga ubugingo buhoraho nk'ikintu gitangira umwanya ukimara gukizwa yuko n'ubwo buzima bwo kubaho umenya Imana ndetse umenya n'umwana ubwo ari bwo bugingo buhoraho ariko kumenya ntabwo bavuga kumenya kugira amakuru ahubwo bakumenya nko mu buryo bwo gusabana nayo ariyo turi kwiga hano kumenya ko gusabana nayo nk'uko umugore amenya umugabo we nk'uko umugore nk'uko n'umugabo amenya umugore we niko nyine yifuza ko tumumenye amen ku murongo wa gatanu kugira kuwa kabiri w'igice cya kabiri none avuga ubwo busabane tugirana n'Imana uko bumeze avuga rero niba koko tuvuga ko dufitanye ubusabane n'Imana tukaba mu mwijima kandi Imana ari umucyo turabeshye ntabwo turi mu busabane n'Imana ahubwo turacyari mu mwijima ntituragira mu mucyo hanyuma atangira kuvuga no indication cyangwa se ibigaragaza umuntu uri mu busabane n'Imana ikintu kintangaza Yohana aheraho ahera ku kijyanye no kurwana n'icyaha ahera kuri ishu y'icyaha Pawulo niwe wagize kuvuga ngo niba udafitanye isano n'icyaha nta nubwo wagirana isano na Kristo kuko Yesu yaje gukiza abanyabyaha niba utarumva yuko uri umunyabyaha ku kigero cy'uko utabasha kwikiza nta nubwo uzigera ugira isano n'Imana kuko Kristo yaje gukiza abanyabyaha amen kandi nanone ukimara gukizwa hari abantu nyine bizera yuko ukimara gukizwa nyine Bibiliya itubwira ko tuba duhindutse abera imbere y'Imana tubazweho ariko no mu buzima bwacu ntabwo ho mu buzima bwacu our daily living tuba duhindutse abera batagira icyaha ahubwo dutangira urugendo rwo kugenda turwana n'icyaha turushaho gusa na Kristo so hari abizera rero yuko tuba duhindutse abera mu buryo bw'umwuka ariko no mu buryo bw'imibereho ya buri munsi tuba duhindutse abera nta cyaha tukigira aho rero nabyo babishatse kuvuga ngo nta busa nta sano gifitanye na Kristo kuko Kristo yaravuze ngo ubwo yasabiraga abigishwa be yaravuze ngo nyine nabahaye ubugingo buhoraho ariko aravuga ngo data ubereshe ijambo ryawe ni ukuri unanye ngo niyeza ku bwabo kugira ngo nawe bejejwe by'ukuri mu yandi magambo hari icyo kintu hari iyo connection Kristo yerekanye hagati yo n'abigishwa be cyangwa se n'intamaze yuko icyo kintu cyo kubeza kiri mu bintu ahora bakorera buri munsi bityo rero niba wowe kitagihari ubwo rero nta n'ikintu Kristo yaba akihari ku bwabo si kujyana amen so rero ikintu kintangaza n'ukuntu ahera mu kintu kitwa kwerekana iyo ishusho yo kurwana n'icyaha kuko arayizi neza ko abantu Imana yakijije ikabaraho kwera nk'ukwayo bakaba ari abera imbere y'Imana ariko mu buzima bwabo bwa buri munsi hari uburyo bashobora kurwana n'ibyaha ndewe anashyiraho na statement ikomeye aravuga ngo umuntu wese uvuga ko nta cyaha afite aba yise Imana iki nyabinyoma amen arangije aravuga rero dore nguko noneho umuntu uri mu busabane n'Imana ameze iyo aguye mu cyaha ngo nyine ikiya kintu yavuze ngo ni twatwe tukabwira Imana yacu ibyaha byacu gikiranukira kutubabarira no kutwezaho ibyaha byacu byose kiriya ni ikintu gikomeye cyane gikomeza gushimangira yuko nyine umuntu wakijijwe ahora baho buriya buzima niyo fellowship ni uko nyine nivuga ngo ubusabane tugirana n'Imana si gusa kuyimenya no kuyisobanukirwa no gusabana nayo
ahubwo no muri ubwo buryo dora turi imbere yayo mu buryo bwa repentance mu buryo twihana n'ibyo bwabyo nayo ni ubusabane n'Imana amen nimwe mu bintu bigaragaza ubusabane tujyana n'Imana uvuga ngo uramutse uri umukristo ukajya ugwa mu cyaha ukumva there is no need yo kwihana ukumva byabaye byinshi cyane kubyo utabasha no kujya kubwira Imana ngo nakoze amakosa muvandimwe icyo nacyo cyaba ari ikimenyetso kigaragaza yuko maybe tugize ukizwa kuko wakijwe by'ukuri ababazwa n'ibyaha byo bigatuma buri munsi asanga Imana amen aheza akaduha na assurance yuko Imana yo rwose kuri yo rwose ibyaha byanyu yamaze kudiringa nabyo yarababariye rimwe muri Kristo Yesu bityo rero mukwiye gura mwiringiye yuko n'ubundi imbabazi z'Imana muzifite imbere yayo buri gihe amen icyo cya gatatu murongo wa gatatu wa sorry turacya ku gice cya kabiri duhere ku murongo wa gatatu kugera ku murongo wa 11 none akomeza kuvuga n'ibindi biranga ubwo busabane avuga yuko abari mu busabane n'Imana ikibagaragaza none ko bitondera amategeko y'Imana kandi ngo kwitondera amategeko y'Imana ngo ikikugaragaza cyangwa se icyo kugaragaza uvuga ngo umuntu wese witondera amategeko y'Imana icyo bigaragaza no kuyumuna akunda Imana koko se kujyana rero utumvira amategeko y'Imana urukundo rw'Imana ntago ruri muri we yewe agata namanuka hasi agata bihuza n'ikindi kintu cyitwa no gukunda abandi bose babyawe nayo amen ruvuga ngo uku kwitondera amategeko yayo kugaragaza ibintu bibiri yuko ukunda Imana nanone yuko ukunda nababyawe nayo ruvuga ngo uramutse udakunda Imana ntukunde na bene se nta buryo wavuga kuri kwitondera amategeko yayo nanone ntibishoboka ko wakwitondera amategeko yayo ngo ntibize gutuma ukunda Imana ngo unakunde n'ababyawe nayo bose cyangwa se na bene data bose amen nyine yabihuje cyane kuri nyine ikintu kitatandukanye niba dushaka kwitondera amategeko yayo tukwiye kuyitondera kandi ariko muri uko kwitondera biraza kuduha umutima ukunda Imana cyane ndetse biraza kuduha n'umutima ukunda bene data cyane kandi ntidushobora kuvuga ko dukunda ngo dukunda bene nyine ntushobora kuvuga ngo urashaka gukunda bene data no gukunda Imana ntibigusabe ko ugomba kwitondera amategeko yayo amen kuko nyine ibyo yadutegetse byose birimo ibyo ngibyo byo gukunda Imana bidukundisha Imana cyane ndetse binadukundisha n'ababyawe nayo bose hanyuma rero ni ikintu gikomeye nyine ari kubitubwira nk'ibintu biranga ubuzima bw'abizera nyine barimo mu busabane n'Imana ariko nabi yabwira ngo bakomeze bisuzume ariko agira ngo nako abakangure abereke yuko abari kuzana inyigisho z'ibinyoma zitandukanye nizo yuko nubwo bavuga yuko babyawe n'Imana nabo bakijijwe ariko si abana b'Imana kuko abana b'Imana nuko babayeho amen hanyuma tugeze ku murongo wa 12 kujya kwa 14 ngira ngo byose twari twabyize cyane niyo mpamvu nari kubitindaho nagira ngo nyine tuze kugira ngo turi kumva aho tugeze noneho aha tumaze gusoma tugiye no kwiga atangira n'ababwira ngo dore impamvu none ndi kubandikira dore impamvu ndi kubandikira atangira avuga ku murongo wa 12 ngo ndabandikiye bana bato kuko ibyaha byanyu mwabibabariwe ku bw'izina rye insanganyamatsiko cyangwa se topic y'ibi bintu y'ibi bice tugiye kwigaho y'imirongo tugiye kwigaho ni cyo nakita ngo ni nyine spiritual maturity cyangwa se ugukura ko mu buryo bw'umwuka cyangwa se ugukura ko mu buryo bwa gikristo nyine ndagira ngo Imana ngirira ubuntu buri muntu wese uranga aze kwisuzuma amenye ahantu ahagaze niba utarakizwa nyine utarizera nyine nturanatangira n'urwo rugendo rwo kuba umwana w'Imana kuko nyine kuba umwana w'Imana nyine biheshwa no kwizera Yesu Kristo niba waranakijijwe nyine nyine ze kwisuzuma urebe urugero ruriho kuko nyine it matters birakomeye cyane ku Mana yuko nyine abana bayo bagomba gukura harumva niwe jone ndi kumubwira ukuntu ubyukuri uramutse ufite urugo ufite abana batatu babiri nako umwe ari uruhinja rw'amezi abiri undi ari umwana w'imyaka 10 abo bana bose ni abana sibyo se abana bawe kandi urabakunda kandi bazaragwa ibyawe byose ariko nubwo ari abana bawe nta mubyeyi wakishimira ko umwana w'imyaka 2 nubwo amugize yagoma kuri iyo myaka yagoma kuri amezi abiri sorry hago yifuza ko akura kubera iki nubwo bose ari abana bafite nyine kuzaragwa bingana ariko umwana ariko bose siko ari abo mu buryo bumwe umwana w'imyaka 11 niwe ufite umumaro urugo kurusha umwana w'iki w'amezi abiri umwana w'amezi abiri we aragukonsoma ahubwo aragusaba ariko umwana w'imyaka 11 wamubwira no gukora ibintu akabikora yasukura mu rugo yagira ute rero it matters ku Mana yuko nyine abantu bose bakijijwe nayo bagomba gukura kugira nyine babe abo mu maro mu bwami bwayo nkuko n'intego y'agakiza iri nyine amen
bityo rero nyine natwe niba turi abana b'Imana nyine itimataza nyine biratureba cyane ko tubitekerezaho yuko dukwiriye gukura rwose kandi niba tutari gukura Imana nyine izabitubaza nabyo kuko nyine turi kuba useless turi kuba abo mu maro mukeya mu bwami bw'Imana kandi izabitubaza nyine turaza kubireba ukuntu bino bintu bikomeye nyine turi kureba mu byukuri tujye kureba mu byukuri ubu ukukura ko mu buryo bw'umwuka aho Yohana yandikaga yandikira abantu bari mu byiciro bibiri bitatu bitandukanye ariko hano ku murongo wa 12 bavandimwe utandukanye cyane no murongo wa 13 no wa 14 aravuga ngo ndabandikiye bana bato mu cyongereza bavuga ngo I write to you little children abana batoye yewe sina nimuze gusoma rwo rwandiko rwose nahantu henshi cyane Yohana akoresha ijambo little children cyangwa se bana batoye nahantu henshi abikoresha cyane ari kimwe na hano ku murongo wa 12 ariko ku murongo wa 13 uburyo akoresha ngo ndabandikiye bana ahera kuri base akagira no ku basore akagira no kuri ndabandikiye bana bato Benedata nasoma commentaries zageze ariko kuri kino gitabo nyine bagerageje kwiga igitabo cy'abaheburayo nako igitabo babashije kwiga isezerano rishya muri original language ko isezerano rishya ryagiye ryandikwa mu kigiriki kuko nico cyavugaga muri kigiye cyane kuko ni isezerano rya kera ryagiye ryandikwa mu giheburayo no mu cyarameyi nyine babona yuko mu kigiriki Yohana yandika uru rwandiko iki gihe Yohana yari ari mu myaka ya 90 gutyo ari kwandikira abizera kuri we ni bato cyane atari mu buryo gusa buri fiziko mu buryo bugaragara nyine bw'imyaka isanzwe ni bato cyane mu buryo bw'umwuka kuri we ariko si ukubandikira gutyo gusa ageze hano kuri uno murongo wa 13 bavuga yuko ijambo akoresha avuga abana batanu ku murongo wa 13 n'ibyo bakoresheje ku murongo wa 12 biratandukanye cyane iryo yakoresheje ku murongo wa 12 avuga abana bato rimeze kimwe n'ibyo bakoresheje hejuru ku murongo wa mbere avuga ngo bana banjye bato rimeze kimwe nanone n'ibyo yakoresheje ku murongo wa 18 n'igice cy'akabiri avuga ngo bana bato tugeze mu gihe cy'imperuka biratandukanye nako bimeze kimwe ariko ku murongo wa 13 ho biratandukanye ho avuga bana bato atavuga bana bato mu buryo ho kuvuga nyine abantu aruta mu rwo buryo hagumwe kuvuga abana bato mu buryo buri spirit nyine muri sense yo kuvuga mu gukura ko mu buryo bw'umwuka cyangwa se mu buryo nyine bwa go nyinza kuvuga mu buryo bw'umwuka muze kunyumva icyo ndi kuvuga neza nyine hari ukuntu nyine tuvuze mu buryo bw'umwuka izo twumva ari nk'ibintu nyine bitafatika bimeze ukuntu nyine no gukura mu buryo muri ubuzima bwa gikristo ku buryo mu murongo wa 12 aba ndabandikiye bana bato ntabwo ari kuvuga ngo nyine turamutse tuvuze ngo ni abana bato nyine bagikura mu buryo bw'umwuka byabisa nkaho n'ibindi byose ari buze kwandika ko ari abantu benshi bavuga ngo abana bato byabisa nkaho bireba n'ubundi kuko ari kwandikira abantu bizera itorero ry'abantu bizera byabisa nkaho ibyo n'ubundi ari gukomeza kuvuga biraza kureba gusa abantu bagikizwa turaza kureba n'abana bato mu by'ukuri icyo tuvuga icyari cyo ariko mu by'ukuri aha ari kuvuga ngo bana bato yavuze hano ku murongo wa mbere ku murongo wa 12 ku murongo wa 18 ndetse n'ahandi akomeza kuvuga ngo bana bato ari ku expressing abizera bose ari kubwira niba ari kubwira uko byanze bikunze naho utavuga ngo na Yohana ari kubita abana bato n'ubundi bibiri bivuga yuko uyu muntu akijijwe aba ari umwana w'Imana yaba ari umusaza aba ari umwana w'Imana yaba ari umwana w'imyaka 12 akijijwe aba ari umwana w'Imana ariko andikira ngo little children kuko abo yandikiraga specifically yaba arutaga mu myaka ariko n'abaruta no mu buryo bw'umwuka rero ari kwandikira abantu bose icyarimwe ariko ageze ku murongo wa 13 ho none agiye kubandikira abo bantu bose icyarimwe yisaba ngo ni abana batoya ariko none abagabuye mu byiciro avuga ngo ndabandikiye bana bato none muri abo bana batoya yise bana batoya nk'itorero nk'abantu nk'uko wavuga ngo nagiye nk'ahantu ndabwiriza abantu itorero riravuka abo bantu kuri njye baba ari abana bato rwose nkwiriye kwitaho nk'uko na Paul yavuga ngo nyine ngo abitaho nk'abana be turi kujyana nk'abana be ndetse azerekana ku munsi wa Yesu Kristo ariko nubwo baba ari abana wita ko ari abana kuri wowe ariko nanone nabo wabagaburamo ibyiciro ukurikije uburyo bagenda bakura amen rero ku murongo wa 13 abagaburamo ibyiciro aravuga ngo ndabandikiye bafse ndabandikiye basore ndabandikiye namwe bana buri bose akagenda agira ikintu bavuga tugiye kureba ariko reka tutaze rero ku murongo wa 12 ndagira ngo muze ku murongo wa 12 utandukana n'umurongo wa 13 ho umurongo wa 12 ho ari kubwira bose nubwo yabisa abana batoye aho ku murongo wa 13 ho atangira kubagabura mu byiciro umurongo wa 12 aravuga ngo ndabandikiye bana bato kuko ibyaha byanyu mwayobariwe kubw'izina rye ibyaha byanyu mwayobariwe kubw'izina rye
Mani magambo, aya magambo arahuye. Ntushobora kuba umwana nkuko ari kubivuga ko ibyo ari kuvuganya ni kuba umwana w'Imana. Turi kujyana. Ndetse no kuvuga ngo ni umwana n'abana kuri we, nyine nuko bafite icyo bahuriraho kuba nyine muri relasi. Yuko nyine hari ibyo bahuriyemo ari byo byitwa kwizera Yesu Kristo. No kugenda barushaho. Mwumva ko turacyari kuvuga ku kintu cyitwa ubusabane. Isano twarirangije. Iyo umuntu amaze kwiyunga n'Imana, ahita agera mu busabane n'Imana. Nanone muri urwo busabane tugenda dukura mu byiciro bitandukanye. Turi kujyana. Yohana ari kwandika abantu aruta muri urwo busabane. Abita abana. Ariko hari ikintu azi neza ko basangiye. Aricyo cyitwa kuba barababariwe ibyaha byabo. Amen. Aravuga ngo ndabandikiye bana bato kuko ibyaha byanyu mwabibabariwe ku bw'izina rye. Yongeraho n'ikindi cyitwa ngo ku bw'izina rye. Ruvuga ngo kuba ari abana bivuze yuko bana babariwe. Kuba ari abana b'Imana. Ruvuga ngo ushobora kuba umwana w'Imana utarababariwe ibyaha byawe byose. Kandi nanone kuba wabariwe ibyaha byawe byose ntabwo bishingira kuri wowe usaba imbabazi. Ntabwo bishingira ku Mana yo yakubabariye. Amen. Amen. Kubera iki bintu bikomeye dusomye muri Yohana igice cya mbere murongo wa 29 tubona Yohana ubwe yihamiriza Yesu Kristo ubwe yamubonaga yaravuze ngo dore intama w'Imana ukuraho ibyaha byari mu take away akuraho ndumva ngo Kristo yafashe ibyaha byacu iyo twita ngo expiation yafashe ibyaha byacu abidukuraho nyine biratangaje yuko nawe ubwawe ntufite uburenganzira bwo kwikuraho ibyaha byawe nyine cyangwa tubitekereza gutyo nyine hari ukuntu uvuga ngo ngiye ibyaha byanjye nabihaye Yesu nubwo bushobozi ntabwo ufite nubwo uburenganzira ntabwo ufite ariko n'ubundi tushyize muri logique ngaho kure cyacya gishyire kuri uyu nguyu wabigenza gute ntabwo byashoboka sibyo nyine ntabwo ari nko mu mategeko wenda y'isi yo ushobora kukigereka ku wundi muntu nyine kikamwitirirwa ariko ku Mana yizi byose nyine ntabwo byashoboka rero tekereza icyaha ukora imbere y'Imana urashobora kukikuraho gishyire ku ntabwo byashoboka ntabwo wabishobora iki kintu igikorwa kigikorerwa n'Imana ubwayo rero Imana ubwayo niyo yafashe uwo murimo wo kudukuraho ibyaha byacu ibidukuraho byose ntabwo abidukuyeho bimwe yadukuyeho ibyo twakoze n'ibyo tuzakora byose irabiterura ibishyira kuri Kristo imaze kubishyira kuri Kristo Kristo arabyikorera aba sin bearer yikorera ibyaha byacu aba umugaragu w'ibyaha byacu arabyikorera amaze kubyikorera ngo abikuraho tubijyana abikuraho amaze kubikuraho ubwo bivuze yuko ababikuyeho batakibarwaho amen rero icyo ni cyo kintu cyonyi icyo ni cyo kintu gishingiro gihesha umuntu ku mwana w'Imana ruba ngo ushobora ku mwana w'Imana ukibarwaho ibyaha byawe ntabwo mwagira isano n'Imana ntabwo byashoboka kuko Imana ire rero nta kuntu Imana yabyara umwana utera ntabwo bishoboka birasaba rero ko nawe ugomba kwera nk'uko Imana yera ibyo bishoboka gute hari uko uribuze gukurwaho ibyaha byawe Kristo akakubaraho kwera kwiwe nibwo uribuze kuba wabasha kuba iki umwana w'Imana rero tubona muri Yeremiya igice cya 31 kugera ku 33 guhera ku 31 kujya ku 34 Yeremiya igice cya 31 34 kujya ku 34 ndetse n'abaheburayo igice cya 8 12 noneho havuga ngo ndetse ngo n'ibyaha byabo ngo ntabwo nzongera kubyibuka ukundi I will remember no more ntabwo nzongera kubyibuka ukundi nyine ibi bintu biratangaje kuba nyine ibyaha byacu Imana yabikuyeho ushobora kuvuga ngo yabikuye ariko noneho nubwo yabikuyeho kuko ari Imana ibera hose icyarimwe kandi igahoraho ishobora kuzagera igihe ikongera ikabigarura hoya yaravuze ngo uyubwire ngo nta nubwo nzongera kubyibuka ukundi ndetse tubona no muri Zaburi ya 25 murongo wa 11 hagaragaza yuko kubabarirwa kwacu bishingiye ku Mana bishingiye ku bushake bw'Imana amen ntabwo bishingiye kuri twebwe ahubwo bishingiye ku Mana y'ibikora ibyo nyine byongera kutwereka yuko imbabazi twahawe muri Kristo Yesu ni imbabazi ubw'Imana y'ubwayo yitekererejeho kutugirira itatugishije inama ndetse nini murimo Imana ubwayo yikoreye kubidukuraho ndetse imaze no kubidukuraho yabidukuyeho mu buryo bwuzuye ndetse ibidukuraho butazongera kubyibuka ukundi ibyo rero bikwiye kudutera nyine ishimwe ry'uko nyine tumeze gutyo imbere y'Imana amen nyine ibyo byatumanye tugirana ubusabane n'Imana naho ubundi bidari nta busabane twagirana n'Imana arangije akavuga ngo ni kubw'izina rye ruvuga ngo bikoreye kubw'izina rye ruvuga ngo iyo turebye nko muri Ezekiel niho havuga ngo si kubwanyu nzabikoreye kubababarira ahubwo nzabikora ku bw'izina ryanjye mwaziruye ruvuga ngo impamvu ngiye kubikora ni ku bw'icyubahiro cyanjye n'ubundi impamvu Imana yakubabariye muvandimwe ntabwo ari uko yabonaga nyine bikurangiranye ahubwo impamvu Imana yabikoze ni ukugira nyine ihesha icyubahiro yayihesha icyubahiro ku buzima bwawe ndetse ihesha icyubahiro no kuri wa munsi ubwo n'abanyabyaha bazaba bagiye kurimbuka amen nyine ujye uhora ubitekereza nyine biratangaje yuko akenshi dutekereje mu kubabarirwa ibyaha byacu
bigarukira kuri twe turebera kuri twe cyane mana warambabariye tukishima tukishima ariko ntutekereza yuko wababariwe kubw'izina rye nubwo ngo wababariwe for his glory yabikoze kubw'icyubahiro cyayo nyine ukwiye guhora utekereza kubabarirwa kwawe mu buryo bw'uko ari Imana yabikoze kubw'icyubahiro cyayo amen nyine bita bikwereka nyine uburyo uri uw'Imana cyane kurusha uko utekereza kuri uwawe ubwawe cyangwa kurusha uko gutekereza ko ugomba kunezererwa izo mbabazi z'Imana mu buryo wumva nyine bukunejeje ahubwo ni uburyo nyine Imana yashimye kuko n'ubundi yakubariye kubw'izina ryayo noneho atangira ku murongo wa 13 kujya kwa 14 avuga noneho ibyo byiciro bitandukanye ndagira ngo mbabanze babwire yuko spiritual maturity cyangwa se gukura mu buryo bw'umwuka ntabwo ari mata y'igihumba zikijijwe nubwo nayo hari igihe nyine ishobora gutuma ukura mu buryo bw'umwuka narije umutekereza ngo ndakuze mu buryo bw'umwuka kubera ko maze imyaka irindwi nkijijwe menye ubutumwa bwiza ndakijijwe mu buryo bw'umwuka kubera yuko ngo gukura mu buryo bw'umwuka ni ikigero ugezeho urushaho gusa na Kristo byoroshye gutyo ni ikigero ugezeho urushaho gusa na Kristo ntabwo ari igihe ukijijwe ntabwo ari ingano za devotions wakoze ahubwo ni ikigero ugezeho urushaho gusa na Kristo amen ku buryo nyine umuntu ashobora gukizwa uyu munsi cyangwa akizwa mu cyumweru gishize undi amaze umwaka wose akijijwe ariko umuntu wakijijwe ejo akarushaho gukura kurusha umaze igihe kirekire amenye ubutumwa bwiza amen rero avuga abantu babiri twa children abana cyangwa young stage abantu bakiri abana avuga abasore avugana basi mu by'ukuri twese turemeranywa yuko yaba ari abo bose bageze mu byiciro bitandukanye bose n'ubundi ari abana b'imana kandi bose nta nuragera ku kigero gikitse cya Yesu Kristo kimwe n'uko no mu buzima busanzwe umuntu ufite imyaka 12 ufite imyaka 30 ufite imyaka 70 bose n'ubundi ntago bageze ute bose nyine bararutanwa mu byiciro ariko nta uragera ku ntawe twavuga ngo ageze kubaho kungana no kw'Imana ko bigera igihe nyine agapfa rero turuvuga ngo rero ngo base ntago ari kuvuga ngo ubageze ku kigero cyo kungana na Kristo wenda cyanyuma cy'ubukristo ahubwo ni stage bageze nkuko tuvuga ngo uyu muntu turabona ageze mu gihe cy'abashesha kanguhe ntago ari kuvuga ngo niwe muntu wa nyuma ufite imyaka myinshi mu bashesha kanguhe yewe n'abagize iyo ya nyuma se kuvuga ngo niyo myaka ya nyuma Imana yashyizeho ko ariyo abantu bashesha kanguhe bagomba kugarukiraho ahubwo ni ukwerekana ko hari icyiciro agezemo cyo kuba ari mu bantu b'abasaza cyangwa se b'abakecuru uyu nawe hari icyiciro agezemo cyo kuba atakibarirwa mu bana ahubwo ari umuntu ari umusore cyangwa se ari inkumi ariko uyu nawe ni umwana rero bavandimwe nyamu nimuze kumva hano hantu ntimuze kumva yuko abana abasore cyangwa abase hari uburyo runaka bamaze kugera ku kigero kirutanwa mu buryo bwo kwegera Kristo ku buryo twatekereza ko base bo bamaze kugera kuri Kristo rero ariko duhereye ku bana aravuga ngo ndabandikiye murongo wa 14 aravuga ngo na 13 aravuga ngo namwe basi ndabandikiye kuko mwamenye uwahereye mbere na mbere ndabandikiye basore kuko mwanishije umubi ndabandikiye bana bato kuko mwamenye data wa twese reka duhere ku bana ndabandikiye bana bato kuko mwamenye data wa twese ndetse no ku murongo wa 14 yongera kubisubiramo aravuga ngo ndabandikiye aravuga ngo abivuga hano n'ubundi ku murongo wa 13 ku bana ndabandikiye bana bato kuko mwamenye data wa twese ngiki kintu kiranga abana muri Christianity muri urugendo rwo kuba mu buryo bw'umwuka ngo nuko bo bazi yuko Imana ari se si uko base cyangwa se bari muri icyo kigero cyo kiri hagati navuga ngo ni middle young stage si uko batazi yuko Imana ari se ahubwo ari kwerekana yuko kimwe mu bintu cy'ibanze umuntu ugikizwa akwiye kumenya numva ngo naho umuntu yagira ngo arakizwa ariko ataramenya yuko Imana ari se uwo muntu arakizwa ataramenya isano afitanye n'Imana yuko ari umwana kandi by'iteka uwo muntu ntabwo arakizwa nivuga ngo kimwe mu bintu bigaragaza umuntu wakijijwe cyangwa se umuntu ugikizwa cyangwa se umuntu nyine wamenye ubutumwa bwiza akaba yakijijwe ni uko nyine aba azi yuko Imana ari se amenya Imana nka se kumenya Imana nka se ntabwo kumenya bari kuvuga ari ukumenya amuha amakuru ahubwo ni uko kugirana iyo intimacy experiential knowledge yo kumenya Imana ni uko kumenya Imana ko mu buryo babanye nabahaye urugero navuga ngo nk'ubu ngubu umugore n'umugabo uburyo baziranye umugabo wavuga ngo umugabo azi umugore we ariko uyu mugore aramutse arwaye akajya kwa muganga ku muganga nawe wazobereye mu kuvura wenda abadamu
wonawe twavuga yuko azu umugore ukuna kwiye kumuvura sibyo se ariko uburyo umuganga azu umugore n'uburyo umugabo azu umugore biratandukanye turi kujyana nyine umuganga azu umugore nkuko ya azi n'ubuzima bw'abandi bagore bose uburyo kwiye kubavura ariko umugabo azu umugore mu buryo buri bw'umubano nuko kumenya ko umubano baraziranye turi kujyana rero hano kumenya bari kuvuga nubwo buryo buko umwana kubura umwana nyine mu bwami bw'Imana urinjye mu bwami bw'Imana kubura umwana nyine ugeze mu bwami bw'Imana hari iki kintu cyo kumenya Imana nyine muri ubwo buryo ko kumenya Imana mu buryo mubanye yuko ari data amen yarangiza akavuga kuba kuba kuri fathers adult stage nimo ariko nabivuga cyangwa se abakuze aravuga ngo kimwe mu bibagaragaza ngo nuko bamenye wahozeho mbere na mbere nuko bamenye wahozeho mbere na mbere nubundi wahozeho mbere na mbere se nini ni data sibyo ariko urumva yuko uburyo bamumenya biratandukanye umwe mumenye nka se unda mumenya no muri attribute mu wariwe turi kujyana iyo umuntu agikijijwe amenya Imana nka se nyine umubabariye akaba yise yiteka akaba nyine afite n'uburyo nyine asabanye nawe muri ubwo buryo hasi ariko none uwakuze mu buryo bw'umwuka cyangwa se muri Christianity none we aba amenya Imana nabwo nimuze kumva kumenya aho kuvuga ngo ni umuntu uzi doctrine nyinshi ahubwo tuze kumenya mu buryo abanye n'Imana ayizi muri attributes zayo zose azi ko ari Imana yanga icyaha kandi ikaguhana urumwana w'Imana rwose ikaguhana itababariye azi ko ari Imana ishima byose ku ishaka kurya yashima no kukubaza urumwana wayo ahika kubaza kandi bizi kiri kukubaza nyine ayizi Imana muri attributes zayo zose ni Imana itinda kurakara ni Imana agira neza ni Imana igira umujinya kucyaha ni Imana ihana ni Imana ikunda byose nyine muri attributes zayo na essence zayo ndetse no mu mazina yayo Imana yiriyo ni Imana Jehova nyine Imana Jehova Jire ari amazina tubona mu ijambo ry'Imana ni Imana itanga ni Imana ibabarira ni Imana ikunda ni Imana Imana iri sovereign ku bintu byose nyine mu buryo abanye n'Imana nubanga ikintu kikugaragaza ko umaze kugera ku kigero cyo gukura mu buryo bw'umwuka nuko ubanye n'Imana mu buryo uyimenye mu buryo muri izo attributes zayo zose cyangwa se muri iyo mimerere y'Imana uko ari yo yose ibyo bituruka hehe bituruka yuko over time mu gihe cya runaka uwo muntu yagiye munsi inyigisho z'ukuri kumubwira iby'Imana ibyiri byo cyangwa se inyigisho z'ubutumwa bwiza bw'ukuri ndetse ibyo bikafungura imitekerereze y'uko atekereza Imana n'uko gutekereza Imana bikamuhanye n'uburyo abanye n'Imana nk'ukwiri amen nyine n'isengesho ry'umuntu ukuze mu buryo bw'umwuka ntabwo remeze nyine nk'iby'umuntu ugikizwa kubera nyine uburyo abanye n'Imana ndetse na situation ageramo nyine akayidiringa nayo mu buryo aziranye n'Imana kurusha uko umwana nyine yadiringa nayo azi ko Imana yashima no kumubabaza azi ko Imana yashima no gukora iki ngiki n'iki ngiki byose kwari umushake bwayo kwa z'Imana kwiye iki kintu kirakomeye bavandimwe kubera iki kuko nyine uku nguko nyine bameze abakuru ni nako nyine umukuru w'itorero yagakwiye kuba ameze yewe ni nako abizera bose dukwiye guhora tumaranira kumera nyine ku kigero cy'uko tubana n'Imana nyine mu mwuzuro nibaba mu mimere mu ndangakamere zayo zose tukagira umubano tukagira experiential knowledge n'Imana cyangwa umubano n'Imana kuri ibyo bintu byose nyine in reality iyo tuvuze ngo Imana igiro Imana yanga icyaha iyo tuvuze ngo Imana itinda kurakara muri mu buzima bwa buri munsi tuba dushatse kuvuga iki iyo tuvuze ngo Imana iri long patience irihangana cyane tuba dushatse kuvuga iki nyine muri uwo muntu nyine ni umuntu baraciye muri ibyo bintu byose bimwigisha uburyo Imana iteye muri izo ndangakamere zayo akaba yarabanye na yarahuye n'Imana muri ibyo bintu byose rero arimo arabandikira kuko azi neza izo stage zose bagezemo arimo umwamenye wahereye mbere na mbere wahereye mbere na mbere bari kuvuga nyine ari kuvuga icyo bita eternality y'Imana sovereignty y'Imana kumenya kose kw'Imana ndetse na reality of life ndetse ama ari umuntu umaze kumenya nyine reality z'ubuzima bwa Gikristo izarizo nyine ubuzima bwa Gikristo mu by'ukuri ubundi ni iki bavandimwe uyu muntu nyine tuvuga ngo arakuze mu buryo bw'umwuka ni umuntu nyine ufite right view cyangwa se uburyo abonamo Imana nk'uko yishuye ibyo bikamuha gutuma abona isi nk'uko Imana nyine iyibona
uramutse ufite nyine forge uramutse ufite uburyo utabonamo imana muri attributes zawe nkuko iri ibyo nabyo biguha kubona isi nkuko nyine imeze gutyo ariko iyo ufite ishusho y'ukuri yuko imana iri bituma ubasha no kumenya ishusho y'isi nyine urebera isi mu ishusho y'uko imana iri nyine aya nayo mpamvu nyine ibi bintu bikeneye kugira ngo tuvuge ngo warakuze ntabwo uvuga ngo warakuze ari mowa y'ibintu maze kumenya ngo ni mowa yuko usigaye ubona isi according y'ibyo bintu maze kumenya ku mana ibyo bigatuma ina kubaho muri iyo si bishingiye kuko umaze kumenya imana yo kwiri amen ntagaruka kuvuga ko utakirwana n'ibyaha ahubwo no mu buryo urwana nabyo bishingiye ku bumenyi umaze kugera ku mana nari yarite yuko imana yiriyo no kugusaba kureba isi nyine ku buryo usanga umuntu ari gustruggling na system zisi nyine mu ishusho nk'uko imana izireba yega ari gustruggling nawe ariko umubyeyi struggling nabyo nuko nyine atifuza kubona kugira imimerere n'imitekerereze y'isi nkuko isi itekereza ahubwo arifuza kugira imitekerereze y'isi nkuko imana ibitekereza ku buryo nyine uyu niwe ari kuvuga ngo base ntabwo ari kuvuga base nko kuvuga ngo turavuga abagabo gusa ahubwo n'abadamu bakuzi cyangwa se nuko nyine turi kubihuza cyane nyine na physical view y'isi ariko tureba nyine wa muntu ukuze mu buryo bw'umwuka nyine ni wa muntu mu by'ukuri no mu mibereho ye n'uburyo atekereza imana nyine buryo usanga buryo ari gutekereza ikintu agiye gukora mu ishusho y'uko imana yiriyo niba bisaba kwizera imana ukumva ntabwo ari kwizera imana nka bya bindi nyine bivuga ngo imana ni data nyine ibyo ari byose yaza kubikora ahubwo ari kwizera imana bishingiye ku imana yiriyo akaraba ngo niyo byanagenda gutya nanone nabyo byaba bihuye n'imimerere y'imana nkuko nyine saduraka nako tubona ba saduraka misaki na bedenego banga kuramya kiriya kirigomana in the right view yuko bazi yuko imana nta wundi ukwiye kurema si ibyo yo kandi baravuga ngo nubwo nanone itatureka nta kintu cyaba cyahungabanya ku mimerere y'imana uko ikwiri niko igomba guhora iri kandi n'ubundi nabyo byayihimbaza ku buryo nyine buri kintu cyose agitekereza mu ishusho y'uko imana yiri hanyuma tugera kuri young stage ni grown up ni abantu bamaze kuva mu kuba ari abana bakuze ntabwo bakiri abana bakigishwa iby'ibanze by'agakiza ntabwo bakiri abana bakibaza ngo ese ubundi ngo ntakoze devotion ngo nta hari icyo byantwara ni abantu bazi neza ko kudakora devotion kuri bo bibashyira ahantu habi cyane ni abantu bazi ko kudasoma ijambo ry'imana buri munsi ni abantu bazi ko kutabwiriza ni abantu bamaze kumenya yuko kudaterana bibagiraho ingaruka byanze bikunze mu buzima bwabo bwa gikristo ni abantu nyine badakeneye kubwirizwa ibyo ngibyo ahubwo bakeneye no kurwana nabyo kugira ngo babibeho amen ni abantu bamaze gukura batakiri abana ni abantu bafite ishyaka ni abantu bazi icyo bagomba kurwanirira ni abantu bazi icyo ubukristo buvuze bazi n'imbaraga bibasaba kugira ngo babe ubwo buzima bwo kwizera ni abantu bazi yuko bafite ibintu byinshi byo kumenya ku mana ndetse bafite n'ibintu byinshi bakirwana nabyo ariko bashishikajwe no kugira ngo babibeho ni abantu bashaka guhindurira abantu benshi kugira ngo baze kuri kristo ni abantu bumva yuko bakeneye kurwana intambara nyinshi bazirwanirira umwami ni abantu bumva yuko bashaka yuko ahantu hose hayobowe na sisiteme z'umwijima cyangwa se za satani cyangwa se z'isi nyine zakurwaho hakabaho sisiteme z'imana ni abantu nyine bashaka yuko ijambo ry'imana ryo riyobora ahantu hose ni abantu nyine bashaka kubona ubwami bw'imana bubaho no mu buryo busanzwe buri fiziko aba young stage ni abantu bari passionate ni abantu bafite imbaraga ni umuntu nyine ushaka gukora ni umuntu ushaka yuko ahari hagaragara no mu buzima busanzwe umusore nyine ni umuntu ushaka ko ibintu akora bigaragara biba counted arashaka gukora ikintu agikore neza ariko nyine kigaragare buri muntu wese uko yagikoze niko umusore amera rero abangaba noneho umusore kuba ino young stage mu buryo bwa gikristo ni abantu bashaka yuko ubwo bwami barimo nyine bugaragara ahantu hose yuko buhari ntabwo ari abantu bashaka kuba dormant ni abantu nyine bashaka yuko icyo kintu bizera nyine kigaragarira buri muntu wese ni abantu bashaka yuko ikintu amenye nyine agomba kukirwanira nyine n'umuntu wese akakimenya ni abantu bashaka yuko ubwami bw'imana nyine aba ari bwo buganza ni abantu bashaka kurwanya imitekerereze y'isekira ideology kandi bashaka yuko buri muntu wese amenya yuko ibyo bintu ari bibi n'aho atakizera ari kubimenya ko ari bibi ni abantu nyine bamaze gusobanukirwa ko batakiri abana bamaze kumenya ubwami bw'imana n'icyo bagomba kurwanirira si uko basi ibyo bibatabizi barabizi cyane ahubwo nabo ni abantu basebo bari muri ad stage ni abantu bamaze kumenya ngo turashaka kurwanira ubwami bw'imana kandi turashaka ko bugaragara ariko mu by'ukuri nubwo ari uko bimeze ni cyo imana nyine tuyoboraho mu byo twiye kubikora
yena abantu bari bafite nyine uburyo by experience n'uburyo babanye n'Imana bazi nyine ngo nubwo Imana ishaka ko bigenda gutyo ariko nanone iyo Imana ishaka ko bigenda gutyo nabwo imeze gutyo nk'urugero rwiza ejo ndi gusoma muri act nyine mbona ukuntu Paulo abwirwa n'umuhanuzi ngo unagugomba kujya Yerusalemu kuko nujyayo azirika umugozi yarabati nuko nawe bazakuzirika Paul arabizi neza ko ibyo bintu atari umuhanuzi bw'ibinyoma arabizi ko ari umuhanuzi bw'ukuri ariko Paul azi neza yuko nyine no mu byo yamenye ku mana iyiriyo iginashima yuko umuntu wayo uyikunda uri no kugwanira ubwami bw'Imana Imana ishaka kubwaguka yemera kwapfa gapfu mwanya kandi nyine yari bubwirize n'abandi benshi ariko Imana igashima kwapfa muri attributes z'Imana kujye Paul avuga ngo ndabizi ko ariko bimeze pe kandi Imana nyine nibi bivuze nako bizagenda ariko nubundi kubwanje ubuzima bwanje bu counting nothing ukurikije igiciro cy'ubutumwa bwiza ndetse n'icyo Kristo yankoreye aremera aragenda ariko uyu Paul uvuze gutyo ni wa Paul wanze kujyana na Mariko Yohana Mariko ubwo bari bagiye kujya kubwiriza ubutumwa bwiza yanga kumujyana ngo nuko ushize batajyanye kubwiriza kandi mu byukuri icyo dushaka no kugira ngo ubwami bw'Imana bwamamaze Paul yanga kujyana nawe ukubera ko gusubushize yabasigane ntajyane nawe nyamara uyu Paul amaze gukura yaravuze ngo muri mu Bafilipi yaravuze ngo ngiyewe hari abantu babwiriza ubutumwa bwiza bitewe n'ishyari n'iki kindi ariko kuri ngiyewe nta kintu bimbwiye ngicambere nifuza nuko ubutumwa bwiza bugira ute bwamamaze muri kubona different stages za Paul Paul afite ishyaka ariko ishyaka afite ntabwo yigeze yitakaza no mu gihe cy'ubusaza bwe no mu gihe cyo gukura nyine mu buryo bw'umwuka yakomeje kurigira ariko muri experiential zitandukanye urya abanye n'Imana kurya hamwe agera abanye akavuga ngo ngiye rero nubwo wabwiza ubutumwa bwiza ufite ishyari nubwo wabwiza ubutumwa kubwa impamvu mbi ndabizi ko Imana izabikubaza ariko for me nta kintu bintwaye cyamere ko ubutumwa bwiza bwamaze ariko mbere tubona Paul abati niba uyu muntu yaduhanye ntabwo tugomba kujyana nawe ngo bashkwana na Barnaba kandi umuntu bakoranye umurimo mu gihe kinini barashkwana ngo baratongana bavanywe n'ibyo bivuze ngo baratongana baratonganye harije tubwo nyine ngo baratongana ibintu birango baratonganye bene data bahora bakora umurimo umwe baratongana bigezaho baratandukana bene data baratandukana umwe ajya Barnaba ajyana na Mariko ya Paul nawe ajyana na Sila turi kujyana nyine muze kumva nyine stage nyuma ngo iyi young stage ukafitisha akanyine kujya mu bwami bw'Imana bwaguke nukuze mu byo umwuka nawe ararifite ariko nubwo arifite he understands ararifite ariko arihuza n'umugambi w'Imana n'Imana yire n'ubushake bw'Imana amen amen nyine young stage he's active kandi n'ikinamushimira abandikira bavuga ngo ndabandikiye mwige basore kuko kumwagize ute umwanesheje umubi hase ahita bihuza n'ikindi kintu bavuga ngo ijambo ry'Imana ngo kuko mufite imbaraga kandi ijambo ry'Imana rikaguma muri mwe mukaba mwaranesheje umubi hejuru bavuga ngo mwanesheje umubi kuri verse ikurikira ya 14 yongeramo n'ikindi kintu ngo uri ijambo ry'Imana ryabaye ryabitswe muri mwe hanyuma munesha umubi mufite n'imbaraga avuga ko bafite n'imbaraga nyine ndagira mbabwire yuko nyine dukwiye kwisuzuma buri munsi nyine ukibaza urugero rugezweho reka duhere ku mwana nihuta soza nubwo ntazi igihe reka mbivugeho nihuta soza duhere ku bana rero twihuta aravuga ngo ndabandikiye abana bato ko mwamenye se abana ni abantu bari immature mu bukristo yangane gukoresha iryo jambo ariko ni ukuri ni abantu nyine batarakura mu buryo bw'ubuzima bwa gikristo bagikeneye kwigishwa bagikeneye gufashwa bagikeneye gushishikarizwa kuza mu materaniro kandi nyine itorero nk'itorero dukwiye kubitekereza ko ari uko biri kandi tukabikora tukabyemera nyine none se wasaba umwana w'uruhinja ukivuka ngo naze wenda muri salo aze kurya ntabwo byashoboka nyine dukwiye kubitekereza nk'itorero ko ari uko bigomba kumera nyine ngira ngo na Jose yageze kubitubwira avuga ngo nyine abakuru abantu bakuze nyine bakwiye gufasha abatoya nyine ni inshingano zacu yuko abatarakura bakwiriye kwemera gufashwa icyo ni kimwe ndetse n'abakuze bakwiriye gufasha abatoya uvanga abatoya ni abantu bagikizwa ariko ni mu buryo bubira abatoya ni abantu bagikizwa recently saved ni abantu bagikizwa ariko nanone birashoboka ko umuntu ashobora kuba amaze igihe runaka akijijwe ariko kuba yarabaye ahantu batigisha ubutumwa bwiza cyangwa atabona ijambo ry'Imana nk'uko riri ry'ukuri ntabashe guterana n'abandi ntabashe kubona ibimufasha kugira ngo akure agakomeza nyine kuguma kuri iyo stage yuko ari umwana yirango nawe murabizi cyangwa n'abatabizi muzayibona hari
hari gihe nyine umuntu akizwa mu byukuri ugasanga amaze umwaka imyaka itatu akijijwe aho kuba ari ahantu hatabo nyine niyo mpamvu mvuga ngo bavandimwe niba warakijijwe ukaba nyine hakaba uzi mwene data ukijijwe uzi ubutumwa bwiza aho kuba udateye ubwoba no kuba baye aho gutyo nyine atava nabuzanteranira ahantu hose njya nakina nyine it matters ugomba gushaka nyine ahantu ho gukurira kuko imana nyine ashaka kukurira uko nataba habona nyine azakomeza gube muri yo young stage yo child stage yo kuba ari umwana yakomeza kuba umwana uko ibituma akura nta bihari rero ni umuntu uri macuwa ariko ufite ukwizi nyine arakijijwe n'umwana w'imana pe ariko ari macuwa ikindi ari useless mwihangane mu bijambo ari useless mu bikorwa by'ubwami bw'imana nyine nta kintu abasha gukontribute mu bwami bw'imana kijyanye no kwagura ubwami bw'imana ahubwo aracyakeneye gufasha nkuko n'umwana ukivuka mu rugo yego nyine agira influence nke yo gutanga umunezero mu rugo no gutanga umunezero mu itorero ry'Imana ko yakijijwe akabaza guterana ariko hari ibintu byinshi adakora mu bwami bw'Imana yakwiye kubakora mu gihe amaze gukura turi kujyana reka nayo kwishyura mu useless nko kuba nta numara afite ahubwo arawufite ariko nta mumaro munini agira ubyo kwagura ubwami bw'Imana rero sinzi nimba ari umuntu wakwishimira kuguma kuri icyo kigero kandi Imana nta nubwo yabyishimira nta nubwo ibyishimira ashaka ko nyine bakura rero ni umuntu ukeneye kwigishwa ni umukeneye kuba served gufashwa yaba ni umuntu ukeneye kuyoborwa kugira ngo abeho muri ubwo buzima kandi uwakijwe by'ukuri yishimira kuba uri ubuzima niba akiri ku iyo stage nyine arabyishimira ikibimugaragaza nubwo ngo ubirwanya udashaka nyine uwo muntu nawe yaba afite ikibazo rero abangaba rero bamenye yuko Imana ari se dusome Petero wa mbere cyaka rimwe wa kabiri turi gusoza niho havuga ngo Petero wa mbere cyaka rimwe wa kabiri aravuga ngo mumere nk'impinja zivutse vuba mwifuza amata y'umwuka adafunguye kugira ngo abakuze bageze kugakiza Paul Petero yerekana yuko y'umuntu akijijwe nyine there is a growth hakenerwa gukura nyine muri ubu buzima bwa gikristo yego ubabara ibyaha byose kuko nyine abana b'imana bose babisangiye yego ubazwe gutungana kw'imana yego urumuragwa yego ufitanye isano n'imana rihoraho yego winjiye mu busabane bw'imana ariko ubwo busabane n'imana ikibugaragaza ni uko umuntu uri mu busabane n'imana agira ute arakura niba akura rero ikimukuza ngiki ni ijambo ry'imana ariko ngo riramukuza ngo rimugeze ku gakiza wakibaza nese ntabwo ari gakiza noneho ari uburyo dukora kugira ngo tugere ku gakiza tube twakijijwe none oya ahubwo abakijijwe babaho muri ubwo buzima bwo gukura kubageza ku gakiza ari kuvuga agakiza nyine ni kristo nubwo ngo nukugera ku kigero gishyitse cya yesu kristo kigi butare hari umuvandimwe twabanaga muri bible study nka gutya ntabwo yabaga muri groupe yanjye ariko umunsi umwe yanze baramubwira ngo nageze aranga noneho umunsi umwe yamaze ese kubera iki utageza kwiga ijambo ry'imana ngiye njye mbona ngo ibintu byose nagomba kwiga narabirangije ngiye ngeze ku kigero gishyitse rero iyo gasanga kandi tubihindura nyine blag rimwe na rimwe ariko ukumva birababaje ngiye nta kigero kiba ku buryo washyitsemo ibintu byose wabirangije byose nyine ku buryo yuko uwo muntu nyine n'ikimenyetso kigaragaza yuko nta nubwo ari young stage nta nubwo ari n'umwana ahubwo uyu muntu ashobora kuba atarakijijwe kubera yuko umwana nyine yifuza gufashwa no kwigishwa no gukura nyine ibyo binakwiye kubyishimira niba muvandimwe ubona hari ibintu byinshi utaramenya ubona hari ibintu byinshi bikeneye mu buzima bwa gikristo please emera kuba saved yewe unabirekeramo kuba umutamfasha n'uburenganzira bwawe nk'itorero hanyuma tubona nyine ikigukuza nyine ari iryo jambo ry'imana nubwo kuribamo nyine nibyo iridusaba rero tujye kuri base dusoza base nabo twavuze ngo ni macuwa ni abantu bakuze noneho yaba ari muri doctrine cyangwa se amahame y'ibyo twizera ariko si mwumve ikintu ndakomeje kuvuga ntabwo ari ukuyamenya just nko kuyamenya yego agomba kuyamenya ariko no mu buryo nyine abanye n'imana akaba nyine afite uburyo buri experiential aba nyine abizimo muri izo doctrine z'imana nyine ibyo twizera mu butumwa nk'abakristo mature in theology profound in Christian life realities ari umuntu nyine ufite experience muri ubuzima bwa gikristo it's not a matter y'igihe amaze cyinshi umuntu ashobora kuba amaze n'igihe cyinshi ariko adafite iyo experience y'ubuzima ariko imana nyine nyine impamvu tuvuga ngo ni macuwa ni uko aranyuze mu bintu byinshi bigerageza kwizera kwe ariko agakomeza agakomera umuntu rero ko gukomezwa
kukomeza gukombera muri izo muri ibyo bintu byamucharenjinga mu buzima nyine nibyo bikomeza kumukuza niyo mpamvu dukwiye no kubyemera ibintu byose bicharenjinga kwizera kwacu kuko byatuma dukomeza gukura tukarushaho kumva neza kandi iyo tuvuze nk'Imana ni nziza kwaje tuvuga nk'Imana ni nziza tukabyiga tukumva nibyo gadis tukabyiga muri confessional faith ariko wagira muri situation runaka bati Imana no kuri mwiza ariko sindi kubyumva kuna rimwe uri mwiza ariko according to experience kwakomeza kumva none burya nawe mu bibazo Imana itwereka uburyo ari nziza. Paul washa ni wavuze ngo even in my sin no mubyaha byanjye mbono kugira Imana yari nziza. Amen. Young stage no nyine ni babandi bakomeye nyine bafite ishyaka bamaze kumenya icyo barwanira kandi biteguye kukirwanira bafite commitment ikomeye bafite guhamya gukomeye bashize amanga nkuko nabakuru nabo bashize amanga ndetse hari n'ikintu gikomeye yabo yasoreje avuga ngo ijambo ryabo ry'Imana ngo ryagwiriye muri bo ariko andi kitorero azi neza ko rifite ibyo byiciro ijambo ry'Imana ryagwiriye muri bo gute numva ngo arimo arerekana yuko kugira ngo uve kuri young stage kugira ngo ugere kuri umwana nyine mu buryo bw'umwuka ugere ku kigero cyo kuba young hagati nyine bisaba yuko ugomba kufite ijambo ry'Imana muri wowe ntago habaho gukura atari ijambo ry'Imana arangira avuga ngo rero nwe ndabashimira yuko ijambo ry'Imana ari muri mwebwe kandi kuba ari mwe muri mwebwe rero ni nka nutrient spiritual fruit niba ni nk'igaburo ry'umwuka iryo gaburo ry'umwuka rero niba umuntu ariye nyine agira imbaraga niba agize imbaraga byanze bikunze imbaraga zigomba gusohoka rero ikinyo kibagaragaza nuko ngo barakomeye gukomera bari kuvuga ntago ari ibibaraga byo ni abo barakomeye mu byo bizera kandi kuba bakomeye mu byo bizera ngo bakunda n'ukuri nyine bakunda ijambo ry'Imana nuvuga ko baba mu ijambo ry'Imana bivuze ko bakunda ijambo ry'Imana nuvuga ngo mu byo struggling na byo umuntu ugeze muri young stage si ugukunda ijambo ry'Imana ahubwo ni ukurwana nako si ukwibaza niba ijambo ry'Imana akeneye kuryiga buri munsi ahubwo ibyo arabizi ko ararizi ko rimufitiye umumaro ukomeye ahubwo icyo ari kurwana nacyo ni ukujya aribaho buri munsi ahubwo nicyo agezeho hano no rino jambo nigisha buri munsi ni gute naribaho icyo kigeragezeho. Amen. Yuko rero Yesu ubwe nawe ageragezwa n'umwanzi nawe ngira ngo ubushize twigeze kubivugaho nawe icyatumye anesha umubi nkuko nawe nubwo mwanesheje umubi nuko ijambo ry'Imana ryari ribitse muri we si ukuri imenya gusa ahubwo yaranaryumviraga kuko yari kundaga kandi ijambo niwe ubwe rero tubona yuko kimwe mu bintu bigaragaza nyine niba uri kwisuzuma urebe nyine mu by'ukuri ngeze ku kiye kiciro ese koko mbona nyine mfite ishyaka nyine ry'umwami ese koko mbona nyine ibyo mnizera nyine mbihamyemo ese koko mbona nyine maze gusobanukirwa icyo nkwiye kurwanira muri ubu buzima ese koko nyine mbona mu by'ukuri nyine maramaje uhamya ibyo nizera cyangwa mbona nyine ngifitemo ibibazo byinshi nibona ngifitemo ibibazo byinshi rwose menya yuko ukeneye gukura nagira ngo turi gusoza urebe ese ngeze ku kiye kigero cyo gukura muri ubu buzima bw'umwuka ese ni hehe none nibonaho immaturity niho niyo bonaho none kudakura muri ubu buzima bwa gikristo niyo mbona nyine mfite kudakura ese ndimo nakura ese kugukura ni gukura no gukura guhoraho cyangwa no gukura kuri uyu munsi kuko naje mu materaniro nanezerewe nasobanukiye ibintu ariko se nyine no gukura guhoraho cyangwa no gukura nyine gukunda gutera n'abandi nyine ni ikintu wumva just waje kubera show off bataza kwibaza ngo maze iminsi nyinshi ntaboneka reka mpagire bataza kujya n'umuntu uza kwimbaza cyangwa ni ikintu kimaze kuba muri wowe kuburyo bumva ikirongenga buri munsi nyine ibyo bikomeza kwereka macuri tugezeho ese si ibintu wamaze kumenya gusa mu bwenge bwawe bitaraba pride mu buzima bwawe examine yourself kuko abari mu busabane n'Imana barakura rero niba twizera ko turi mu busabane n'Imana natwe tugomba kuba turi gukura kandi niba tubona ari hantu tutari gukura nyine igihe ni umwanya kugira ngo turebe nyine aho tudakura turebe ahariho ese hari aho ujyumva wasubiye inyuma wa backside ndasubiye inyuma hari aho ubona se wacitse intege hari aho ubona aho wangiritse burundu hari intambara ubona se uri kurwana nazo muri uru buzima kubw'umwami nyine komeza wisuzume nagira ngo mbabwire ngo ubushake bw'Imana kuri twebwe ni uko ishaka yuko abamaze kugirana isano nayo nyine bagomba kugirana ubusabane nayo tubona rero hano abandikira mu byiciro bitandukanye buri bose agenda bavuga ikibagaragaza nko kuwamenyesha rero ibyo ajya kubabwira yuko biba byandikira nyine ariko ababandikira buri wese mu cyiciro arimo nk'uko nyine twaza tubivuga ushobora kubwiriza abantu bose bangana gutya ukababwira ubutumwa bwiza ariko buri wese mu cyiciro cye
akagenda yumva ibintu bitandukanye n'ibyundi bitewe ikigeragezemo ariko Yohana ari kwandikira bose ariko bigera igihe abandikira mu byiciro barimo kugira ngo babwire biyumva aho bagaze ariko nanone no kugira ngo banicekinge bamenye ikigero bagezemo ndetse ikigero bakwiye kuba barimo ko nyine wakijwe wese agomba gukura rero gukura kwacu it matters ku mana yuko dukura mu buryo bw'umwuka nagira ngo baze ndi gusoza ese ugeze ku cyekicisho nyine cyo gukura aho ni wakibwira yuko umaze gukura nyamara utarakura aho ni waba ukeneye gufashwa nyamara utabishaka aho ni waba ukeneye gufasha nyamara ubyirengagiza ko ari n'ababyirengagiza amubwira gufasha ati reka nawe Imana izabikubaza kugira nimugeze mu gihe cyo gufasha ukwiriye gufasha rwose niba umugeze mu gihe cyo gufashwa nyine emera gufashwa kandi nanone ntiwishimire gukomeza gufashwa hari n'abantu bahora bashaka barekera Imana ntago mfasha ariko mu gikuru wamureba ariko nyine ukabona ahantu ageze ntago ari umuntu wakwiye kuba ari kurekera icyo ngicyo ntabwo nawe yakwiye kuba ari gufasha abandi nyine duhore twisuzuma buri munsi kuko nabyo nyine Imana izabitoza ko nyine ari igihe nabyo bibona ukabona nyine umuntu ahora ari kurema gufashwa ariko mu by'ukuri wareba ukabona ikigeragezemo ni by'ukuri si cyawe akwiye kuba agezeho ntabwo yabakwiye kuba atangiye gufasha abandi nsanga undi nawe ageze ku gihe cyo gufasha abandi ariko mu by'ukuri ntabwo abitekereza ahubwo arabyirengagiza nsanga n'undi rero nyine tube responsible nyine kuri ubuzima Imana yaduhaye dukeneye gukura rwose kugira ngo tube mu mubare w'ubwami bw'Imana bitari ibyo nyine tuzakomeza kuba imacuwa mwami ntazabyishimira kandi nabyo tuzabibazwa mana yanjye ndagushimiye yuko washimye yuko dukizwa ushimira ko twinjira mu busabane nawe mwami mukuru umuntu arushaho kugira ubusabane niko arushaho kumenya ndetse no gukura mu kumenya mwami nitwavuga yuko turi mu busabane nawe tukaba tutabasha gukura mu kumenya ndetse no kurushaho gusa nawe kuko ubusabane ni urwo rugero tujyana tugera turushaho gusa nawe mwami nibyo bintu bidahari mwami yabaye ikibazo gikomeye mwami mwene data niba avuze ngo birababaje cyane kubona umuntu amaze igihe kinini mu itorero yumva ukuri k'ubutumwa bwiza ariko akaba atabasha gukura ngo nawe atangire gufasha abandi bikaba nta kintu bimumarira cyangwa bibikora ku buzima bwe ahubwo umuntu ujeje ubundi akabasha gukura bikagera none atangira mwami kujya afashwa nawe birababaje mwami kubera yuko we will be accountable one day imbere yawe mwami dukwiriye gukura mwami it matters kandi tuzabibazwa mwami ndakwinginze kugira ngo buri muntu wese uri hano amenye neza yuko ubuzima bwe bwo mu mwuka gukura arushaho gusa nawe bimufitiye umumaro mwami turabihamagarirwa ariko mwami turanabikeneye cyane mwami kugira ngo bikomeze bidufashe muri ubu buzima tubayeho mwami ndagushimiye yuko watumenye kera tugahindurwa abana bawe kandi ukomeze udushoboze mwami kuba ubu buzima ko nawe niwe udushoboza mwami icyubahiro n'ikuzo bibi byawe data iteka ryose Amen.